ukuntu bavuga ngo kumva ko ibiryo biryoshye ngo uze gushyireho ugutwi nawe wiyumvire. Reba iyo sahani agasenda ko nagatekanye kambumvire uburyo ki bimeze guys, ariko ubushyuhe buraha buraza kutwica. Kwari ikivuguto cy'ibiryo niko abantu barya ubugari ndabasuhuje. Yo haba umuntu n'umwe twari gusangira ubugari nuko bose ntabahari. Bwa bubisi buri kumvikana. So yummy. Guys, ntabishinze nta nubwo yarya. Ndikumva ngomba kubasezera kugira ngo mbirye nitonze binonosore neza. Ibi biryo biraryoshye kandi nzi yuko ari intungamubiri kuko byaturutse muri Afrika, ntabwo byatunganyirijwe ngo ahangaha. Indagara nizi wacu guys muri Tanganyika. Nongera nshimira mama Zamda, mama Sef wampaye akanyoherereza kugira ngo ifembe ishire. Nanjye nimanuka nzaci Burundi uzambwira icyo nzana. Okay? Hello everyone. If you are interested in getting some work done on your yard, please consider Dove Landscaping, located in Edmonton, Alberta. They will help you with all your landscaping needs. Call the number 587-566-3020 to find out more. Abantu mwese bo muri Edmonton murahishiwe. Iyi ni company ya mbere muri Edmonton ikora landscaping in front of your house, ni nyuma y'amazu yanyu. Ni karibu rero muhamagara iyo nimero. Imana ibahe umugisha. Hey, good morning my people. Flora Gwiza, I'm back again. Uyu munsi mbafitiye agasha ko kuri Tanganyika. Abantu b'i Burundi ndabasuhuje. Yes, ndagushimiye kandi nawe wanyoherereje. Uriyizi Zamda, ndagushimiye cyane. Mama Sef, ndagushimiye cyane kubw'indagara wanyoherereje. Dore ngizi ngiye kuziteka. Dore ngizi rwose nzereka abakunzi banjye. Nazitumbitse kugira ngo zivemo umucanga. Rimwe na rimwe ziba zirimo umucanga cyangwa umuntu bagomba kuzoza kugira ngo zike neza. Ese wari warya indagara z'indundi? Nge ndazizi. Niba ngiye kuzibatekera guys, I'm excited kubereka ukuntu zitekwa n'uburyo ki ziryoha. Guys, ndasuhuje kuba followers banjye bashya n'abo turi kumwe muri groupe. Ndabashimiye cyane. Harimo abahungu banjye, harimo abakobwa banjye, nzi yuko ari nge ubakuriye. Nta wundi uravuga imyaka igeze ku yanjye, sibyo ra? Rero ubwo ndabakuriye. Anti wanyu, grandma wanyu, mama wanyu yazanye indundi, indagara z'indundi. Ku bantu babizi babanza kuzitumbika mu mazi ashyushye kugira ngo zoroheho gatoya. Sawa sawa, ubwo ndi kugerageza. Guys, ziba zifite umwanda, niyo mpamvu mubona nazitumbitse. Ngewe ndi so sensitive
ndiye nkumva harimo umucanga nahita nshira. Niyo mpamvu mbasha kuzitumbika kugira ngo zibanze zishiremo umucanga, ndetse ndaza gukuraho n'udutwe kugira ngo making sure ko nta mucanga nzo guhura naho, kuko I feel I need to enjoy this indagara. Ndabashimiye cyane abankurikira, abashyashya kubatanzi. My name is Flora Gwiza. I'm a YouTuber, new YouTuber. Ntabwo ndagera kure, ariko soon guys tubafitiye surprise. Ese mwari muzi yuko majije kugera aba subscribers 1,000 hafi 600 nande. Guys, we can go until 5k. Birashoboka niba mwarankuye from 0 nkaba ngejeje ahangaha, hamwe namwe nta na kimwe nzababurana, kandi nzi yuko kubw'umusaruro mwagiye mupushinga munzamura. Guys, I'm here to enjoy with you. Mbazanira udushya buri munsi kugira ngo namwe mukomeze mwenjoyinge kandi twige hamwe. Yes, Uwiteka aduhana umugisha. Reka rero dutangire dukora kugira ngo mbere ku buryo ki batunganya izo ndagara. Okay, twagiye. Nababwiye ko ngiye kubanza kuzikuraho imitwe, sibyo? Ubwo rero mundeke zikureho imitwe nkuko nabimbemeje. Yeah. Kaze zikureho imitwe, turi kumwe. Guys, indagara ziraryoha pe ku bantu batazizi. Mama yajyaga adukaranga. Mana yanjye. Se namwe mwari mufite ababyeyi bazi kubatekera? Ebana, iyo nkumbuye indyo mama yantekeraga, mva hasi mba numva atari ngewe urota nyihishije, kugira ngo numve nkumbuye kwa kuboko kwe, kuko yaba afite ukuboko kuryoshye ibiryo. Mana yanjye. Yes, sinzi niba nanjye ndyoshya nkuko nawe yaryoshyaga ibiryo iyo byabaga byatetswe n'undi. Papa yahitaga bimenya, nanjye nahitaga mbimenya, kubera nari nzi kumenya uburyo ki ukuboko kwa mama kuryoshya. Nta n'undi muntu wadutekerezaga guys, mama wenyine niwe wajyaga mu gikoni. Ibindi twese tukabikora, kandi tukabikora neza, kuko iyo yabaga atatetse umusaza yahitaga avuga ati ibiryo ntabwo ari ibya mama yatetse. Rero niyo mpamvu shishikariza, iyo umuntu azi guteka, azi kubikora neza, mujye muteka guys. Gusa hano ntabwo byoroshye, no gufatanya. Ntabwo mvuze ngo umugore niwe uteka, mutaza kunteranya n'abantu baba bagomba gufatanya, kuko muri ubu Burayi guys, muri groupe nshya ndimo, abana bahoze bambaza ubuzima bw'inaha ngaha guys. Hano niba muri abasore, niba muri abakobwa mwamenyereye ababoyi, mwamenyereye ababakorera imirimo yo mu nzu, guys, forget about that. Hano nta ba Roza na ba John dufite, mukumva? Rero ni ukugerageza mugakora imirimo mufatanyije mwese. Nta muntu ushinzwe gukora ikintu runaka. Reka da, ibyo twabisize kuri airport. Ariko nuko mbona
kubera imico bamwe bagerageza kwirengagiza ugasanga babipfuye n'umugabo cyangwa babipfuye n'umugore ngo ahanga ibi ntabwo ari ibyanjye. Guys, muri iki kinyejana ntabwo ari uko dukora. Iki kinyejana wasigaye ku rugo arabikora, cyangwa mugenzi we iyo ananiwe undi nawe arabikora. Biterwa n'uburyo ki mwumvikanye muri urwo rugo. Kuko njye hari umuntu nzi nzajya bakubita urutuhistoire, hari umuntu nzi neza neza umugore we yarabyaye. Abantu banjye, umugore abyaye, ikintu giteye isoni nuko yagiye kumugurira ya migati yo bacuruza muri ntuza, nkuko wabona McDo sandwich yaho, ukavuga ngo ugiye kuzanamo ifiriti ngo umudamu yabyaye. Noneho si nibyo gusa, naba nibyo ngibyo nta kibazo. Uko yakavuye mu nzu, umugore uko yakavuye mu nzu, icyo gihe yari atwite nyine bamujyana kwa muganga, yamaze iminsi 2 mbere y'uko abyara. Waruzi yuko uko yagasize inzu niko yayisanze. Ahasanga amasahane, noneho uko umugabo yaryaga yarabikaga muri sink. Umugore bamuvanye kwa muganga, yakubise amaso ukuntu sink yuzuye amasahane yituye hasi, aho kugira ngo abe muzima kandi yaruhutse yabyaye, ahubwo yahise aremba. Umugabo yoberwa icyabaye. Kumbe uyu mudamu yavuze ati se mana noneho ndapfuye, umugongo kundya, none nkaba mbona n'ibindi bintu binegereje ahangaha, ibi bintu ndabyifatamo gute? Urumva ihamuka abadamu bagira. Ntabwo ari abagabo bose badafasha abagabo babo, ariko guys, mureke twige gufatanya kugira ngo tugire ikintu twigezaho, sibyo? Yes guys, urabona ko nkuyeho ya mitwe, sigaranye ibihimba gusa. Yes, kanoneho dutangire dukata ibitunguru. Ngewe igitunguru cyanjye ngikata ari binini pe, ibitunguru biba bigaragara mu biryo, nkunda igitunguru kigaragara mu biryo, niyo mpamvu ndi bubigire binini, ntabwo nshaka uduto. Impamvu ki ari cyo mbanje kugira ngo kize gushyirwamo nyuma yuko indagara zimaze gufata irangi, sibyo? Amaregime menshi ntabwo njya nyahisha cyane, muze kunyihanganira nimubona adahiye cyane. Guys, namwe ibi bintu bibaho. Organic carrot yuzogeje hakamara nk'iminota ingahe zihita zihinduka umukara. None ngiye kongera kuzoza ko ntabwo mbyumva. Iyo mbibonye ukuntu bisa biranyenerva cyane. Noneho rero ko ngewe nshaka ko ibintu bimwe mba mbishyize ku ruhande, reka cisheho icyuma ho gatoya. Nababwiye ko ngewe ndi bukate ibintu binini bigaragara, kuko izi ngizi njya nzigura kugira ngo nzikoreshe juice. Niyo mpamvu ngura izi organic. Juice ya carrot ni nziza ku muntu ugira constipation. Ngira gutyo nyine nka cleaning akoresheje jus ya carrot, zihindura ibara, sinzi impamvu. Aho sizi wacu muri Afrika zitahinduraga ibara, ngiye byaranyobeye. Guys, niba ari ibintu batubeshya sinzi. Ibintu turya hano natwe byaratuyobeye. Biba byanditseho ngo ni organic, ariko niba ari organic nkuko ko kera tutari tuzi ibintu bya kamiko iwacu mu Rwanda,
ko karoti zitahinduraga ibara biranyobera. Okay, kanoneho dukate na green pepper, ndakoresha utuntu dutoya nabyo ko ntabwo nshaka ikintu kintiza mu gikoni cyangwa ngo nkore video ndende cyane. Oya, ndagerageza kubakorera video yihuse, sibyo? Guys, muherereye hehe? Flora Gwiza ari muri Canada. Ubwo namwe murambwira aho muherereye muri kumvukira ku rubuga rwanjye ari rwo rwanyu. Guys, sigaye mfite famille nini cyane pe. Hey, iyo dutangiye kuvuga ntiduhagarika. Najyaga nibwira ko ndi njyenyine, ariko guys, mbafite ebana nduzuye. Ndabashimira, shimira na musaza wanjye wanyoherereje agasombe. Warakoze cyane. Yes. Nyereka ko nubwo tuba turi kure yanyu, ariko muradutekereza kandi mukatugezaho ibintu natwe tuba tudaheruka kugira ngo ifemba rishire. Ikintu bita ifemba murakizi guys? Okay, reka nze noneho niyegereze kamera hariya mukurikirana ukuntu ngiye kubiteka. Twagiye. Guys, nukuvuga ngo kadutangire duteka amavuta asanzwe ya ahashide. Nateguye gutekesha abata, ariko ndumva shaka arashide kaba ariyo nkoresha. Okay, twagiye. Nuko mubizi, Gwiza atinya amavuta pe, ariko indagara zirya amavuta menshi. Kankoreshe basi angana gutya, ntako ntagize, sibyo? Munyihanganire. Ko nababwiye ko ntakunda amavuta, kandi n'ubusanzwe amavuta ntago ari meza pe. Yes. Abo ndi butinde kuko amavuta yanjye ntago aba agomba gushya kambiri, ngomba guhita nteka. Amavuta atetse kambiri ntago ari meza, sibyo? Niba wajyaga uyashiririza agatumu ku mwotsi ntago ari byiza. Yes. Ubwo rero ngewe abashyizemo gutyo. Impamvu ituma mbanza indagara mu mavuta no kugira ngo zize kugira akantu gatoya koroshye kandi zihumure no mu isosi, mbese uzumve neza ukuntu zimeze. Ariko ntabwo ndi buzishiririze, ubu ngiye gushyiramo ibitunguru. Cyangwa se reka mbanze karoti kuko zikomeye. Karoti ziba zikomeye. Mu kanya gatoya ndahita nshyiramo igitunguru. Sibyo? Mu kanya gato kabisa mu guhumba. Guys, ukuntu zihumura, ebana mfite ifemba yo kuzirya. Ntago ari njyewe urota nzigezeho. Upfundikireho gato
aho kuko iyo upfundikiye ugahwanya zihita zizana amazi. Ndarangazaho gatoya kuko ziba ziri kwikaranga. Nimpfundikira amazi aratangira azemwe imbere, noneho ntizikarangwe nk'uko mbishaka, sibyo? Fungura gato. Yes, niko mbishaka. Icyo ngiye gukora guys, cya gitunguru nababwiye ko ngewe ibintu by'imboga ntabwo njya mbihisha cyane, niyo mpamvu mutazabona ntinda mu gikoni. Oya, ibintu byo gutinda mu gikoni uwo sijye. Zirimo kwikaranga guys, mbabwiye ukuntu biri guhumura, ntabwo ushaka kubyumva. Zirahumura neza cyane, noneho kuba zigiriye ku mayaga hariya muri Tanganyika. Guys, umusosi urarya umuntu usiga undi, urarya umugabo usiga undi. Okay, noneho dutangire dushyiremo ibirungo byanjye, kuko iyi ni onions powder, iyi ni ya garlic pepper herb, guys, ukuntu biri guhumura. Iyi ni magi ya chicken. Uyu munsi navuze ko ntari bukoresha ibirungo byinshi, ugashyiramo umunyu wa wundi wo mu mazi. Uyu munyu ntujya ukora guys, hari igihe nibwira ngo natetse mwinshi, najya kurya nkabura umunyu nakijya. Namwe nuko bigenda. Okay. Guys, biri guhumura. Kano ni aka black pepper, black pepper. Guys, ngira ngo muri gukurikirana ukuntu ibintu biri kugenda, sibyo? Kuko ntabwo ngomba gutindira izi ntuza paprika nazo za ntuza green pepper, ndazikoresha nka veggies zanjye, ariko ko nibagiwe nyine gukata tungurusumu. Okay guys, ndakaka bakora tungurusumu. Bazikata ko ndazikunda pe, ndukunda tungurusumu hano. Ibiryo bitarimo tungurusumu mba numva nta cyabaye.
tungurusumu, guys, ukuntu biri guhumura kandi bitaraza ntimumbwire. Guys, biri guhumura mwabantu. Hano rero namwe murabizi sosi tomate, ariko njye ntabwo njya nyishyiramo uwo mwanya. Sosi tomate yanjye ndayitoba mu mazi ashyushye, kandi ntabwo nshyiramo nyinshi pe. Mu bisanzwe ntabwo nkunda sosi tomate, ariko uyu munsi niyemeje ndongeramo amazi ashyushye kugira ngo ize kugira gushya neza. Iyo muyishyizemo kuriya itagiye mu mazi nk'uku nguku, guys, bishya nabite ukumva hari ibintu biri gusosera kuko isa nk'iyashiririye ariko idahiye. Njyewe rero uku niko nyigenza, nyigenza gutya. Namara kuyigenza gutyo, guys, ntabwo njya nteka itomati nyinshi, ariko uyu munsi ndibugerageze. Izi nizo nari mfite mu nzu, ndavuga reka why not, kugira ngo bitaza gusosera kanzitekemo. Sibyo? Ntabwo nari nateganyije kuzitekamo, nari nabanje kuzikora mu mazi ashyushye, niyo mpamvu ubona zoroshye. Ndazibanzamo gutya, zishyire hasi kugira ngo zihite zitwabuka. Noneho mpite shyiramo kugira ngo bishyane. Kandi mbibutsa yuko iyo mutetse mujye muba hafi y'inkono kugira ngo mudashiririza. Ziriya tomati nanze kuzisya kuko zari zihiye cyane pe.
narazirangaranye ariko bibaye ngombwa ko nziteka mwaha. Yes. Yo kubera ariko ndakavanga ashyiramo gake. Mwabonye ko za green pepper ntabwo njya nzikaranga ngo zifate ibara n'ibitunguru kandi nuko ntabwo nibukomeze nshishamo ikinombe. ahubwo icyo ngiye gukora ni ugupfundikira gutya nkagabanya umuriro. Guys, ibi bintu mujya mubyibuka, akadimu c'est très important kandi c'est très bon iyo gatetse muri indagara, kirinda ko imbuto zigwamo. Ndabona iyi ngiyi nta mbuto irimo, abona atari organique. Njya mutwihanganira abantu bo muri Afurika. Ibaze nawe wari wabona indimu itarimo imbuto. Fake. Aha rero kuko nari natobeyemo intuza, nshyizemo amazi ashyushye. Amazi ashyushye. Noneho ngiye gupfundikira.
gushyiramo amazi makeya. Ngiye kublendinga ubu bunyobwa. Ni bukeya kuko ntabwo nshaka bwinshi, kuko deja natekanye. Noneho ashyiramo ubunyobwa, sibyo? Ko uyu munsi niyemeje kurya ibintu biri different. Guys, making sure ko wakoresheje amazi ashyushye kugira ngo iyi ndyo idasubira inyuma. Amazi ashyushye yo nari nyafite. Voilà, umusosi niwo nashakaga. Ubundi ngiye gupfundikira, turagaruka rero bihiye, sibyo? Abakorera surprise. Aha, ngiye gushyiraho persil. Naho uko nari nzifite muri freezer, niyo mpamvu mubona nari nazibagiwe. Zirahumura neza cyane, zikipinga fresh, zibika muri freezer. Guys, urabona uno musosi ukuntu uryoshye. Ngewe nkaba ndahishije. Ikintu ngiye kubereka ni ubu buryo ki ngiye kubirya, tugasangira nkabumvira ukuntu bimeze. Kanumve ko umunyu uhagije. Umunyu nawe urahagije, nta wundi nongeramo. Guys, ngiye kubakorera indi surprise hano. Hano nakoze ibijumba by'amaganda hamwe n'umuzuzu. Ya, murareba ibijumba by'amaganda hamwe n'umuzuzu nibyo ndi burishe. Okay, karero narure hanyuma nze dusangire. Guys, dore umusosi wacu ukuntu umeze. Urahumura neza. Noneho rero ko ngiye natetse amaganda y'imizuzu n'ikijumba, nicyo ndi burishe. Guys, ibi biryo nibyo numvaga nshaka. Sinzi impamvu, ntumbwire niba ari uko numva ntashaka ubugari, ubundi nibwo byakagombye kujyana, ariko ntabwo mbukunda. Iyo haba abantu tubusangira nonaha, yes, twari kubisangira mukareba ukuntu biba biryoshye. Iki ni cya kijumba cy'amaganda babwira.
yeah. Kijumba n'umuzuzu. Guys, ukuntu biri guhumura ntabwo mbese nababwira ukuntu bimeze, keretse namwe muje mugashyiraho ugutwi mukumva. Warumva ibyo bintu ukuntu bavuga ngo kumva ko ibiryo biryoshye ngo uze ushyireho ugutwi nawe wiyumvire. Reba iyo sahani, agasenda ko nagatekanye, kambumvire uburyo ki bimeze guys, ariko ubushyuhe buri aha buraza kutwica. Ko ari ikivuguto cy'ibiryo. Niko abantu barya ubugari ndabasuhuje. Iyo haba umuntu n'umwe twari gusangira ubugari nuko bose ntabahari. Bwa bunyobwa bubisi buri kumvikana. So yummy. Guys, ntabishinze nta nubwo yarya. Ndikumva ngomba kubasezera kugira ngo mbirye nitonze, mbinonosore neza. Ibi biryo biraryoshye kandi nzi yuko ari intungamubiri kuko byaturutse muri Afurika, ntabwo noneho byatunganyirijwe ngo ahangaha. Indagara n'izi wacu guys muri Tanganyika. Nongera nshimira mama Zamda, mama Sef wampaye akanyoherereza kugira ngo ifembe ishire. Nanjye nimanuka nzaca i Burundi uzambwira icyo nzana. Okay? Merci beaucoup. Guys, thank you so much. Mureke njye kuko ifemba mfite bishaka kunyica imbere yabo. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, share, and comment. This is the Gwiza TV show in Canada. Bye.